umuntu azagira ngo anyaye aranyaye ese iyamukoropesha aho hantu cyangwa se akavuga ati nguciye amafaranga ariko nta mukubita ngo amwice aba ni bamwe mu baturage batuye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Rwezamenyo bakomeje gutabarizanya kwigendera Kizimana Jean Claude nyuma yahakubiswa umugeri mu bugabo bikaza kurangira apfuye nkuko basobanura iby'uru rupfu rwe aramwishe ndavuga nese uwo muntu bamujijijisike ababibonye rero ngo yarababwiye ati yewe giye kunyara ajya kunyara nyine ngo agiye yasanga muri toilette harimo umuntu harimo umuntu anyara munsi ya toilette anyaye munsi ya toilette ugabo nyiri aho ngaho akorera nibwo yazaga ahita amubona ku kanya ahita aza aramufata atanya kumukubitana n'umukozi we ubwo kumukubitana n'umukozi we ubwo undi urumva yararenganye niyo yarakiva mu kazi yarataranagira ngo yiyakire kimwe n'abandi ubwo batangiye kumukubita ni imigeri bakoresheje yonyine gusa imigeri mu nda umugeri wa nyuma ngo niwo bamukubise mu bugabo undi ngo ahita yika hasi babona ameze nk'uhwereye ngo nyine yandara ntabwo yinjiye yasubiye kwinjira ihubwo yagiye yarembye agenda ajya ahantu yabaga n'ubundi arahamagara ati jyewe sere ati ndumva rwose narembye ati ndumva meze nabi nabyimbye mu mpyiko hose sinituma sinyara hose ndumva narangiye ubwo rero nibwo ngo yagiye gufata wamugana ngo ajya ahantu niba gushaka imiti kuri farumasi noneho agiye ngo abwira muganga ati jyewe naraye nkubiswe sinyara sinituma ubwo ngo muganga aramubwira ngo korongo ko ngo nawahindutse bimeze gute iyo miti ntiyaniyo yananyweye umuntu yahise apfa arambwira ati sere ati ndikumva ameze nabi mu nda ndi mu nda ndi kujya kwihagarika bikanga najya muri toilette bikanga ati ndi kubabara mu nda ahubwo ibintu rero ni buke ujye kwa muganga niba wumva umeze nabi ntabwo twavuganye ati wa mugabo wankubise wanzanyagije mu nda ariko urupfu rwe rwavuye mu gukubitwa yari arwaye urupfu rwe ruturuka ku migeri yakubiswe kuko yakubiswe abantu bose babireba ahangaha nahangaha abantu benshi barabizi yuko yakubiswe si byo kuko hari abatabasha kujya mu itangazamakuru ariko bujya mugiye mukura amakuru bamwe mukajya mubabaza hari abababwira kuko twe dushaka ubutabera bw'umuntu wacu ibyo kuvuga ngo arabuhana ngo ari hanze kandi uwacu yarashinguwe yarapfuye ntawe nibyo tutumva dushaka ubutabera pe aha bakaba bakomeza bagenda basobanura iby'aka karengane bakomeje kugenda bakorerwa ntabwo dufite ikibazo cyo kuba wenda tuvuga ngo ubutabera ntabwo twabonye kuko iyo tububona ntabwo iki gihe tuba duhagaze ahangaha bari kuturenganya ngo nuko turi abakene bagatangira ngo bafite amafaranga ngo tuzabona n'amafaranga ntituzaburana n'umuntu none baragira bati agomba kurekurwa agaburana ari hanze ese baramurekura twebwe tuzamukurikirana gute kandi yaramaze kuvuga ko afite amafaranga twebwe nta butabera dufite kuko nta mafaranga dufite warayafite umuntu wacu twaramushyinguye ni gute indwara yakwica umuntu agapfa uwo munsi yakubiswe ni kubera iki ni wenda yaba no gutekinuka cyangwa se no kurengera wakoze icyaha kuko ntabwo umwicanyi azabona ubutabera mu nzirakarengane tububure kuko nyine turi abantu rubanda rugufiya tuzabubura ariko nkatwe tugomba gukora icyo twumva twagashoboye nta kintu dushoboye cy'amafaranga pe ariko yarayatanze kugira ngo ave mu buroko kandi ari umwicanyi twe imbogamizi dufite ni uko nkatwe bene umuntu batubwira yuko umuntu ngo yakoze icyaha ngo agomba gutaha noneho twe bakaba batigeze byibuze baduha ijambo natwe tubaze iby'umuntu wacu bakatubwira ngo agomba kubana ngo ari hanze ngo hari ngo togisi ngo yakozwe ngo muganga yagaragaje yuko ngo aramara yamwishe ariko twe tukibaza ati impamvu kute umuntu niba yaba yaragwaye ayo mara yakubitwa uwo munsi agahitara apfa bagahita bagaragaza namara atayarigeze agwara niyo mwabaza na bosi barakubwira ati umuntu wacu umukozi wanjye ntiyigeze agwara abantu bose hano ku gasima baramuzi ntabwo yari yarigeze agwara n'indwara n'imwe ndetse hano bakomeza basaba ko bakagombye guhabwa ubutabera n'inzego zirebwa n'iki kibazo mu maguru mashya bakarenganurwa umuntu yaba yararenganye ngo akubitwe bamwishe nta kosa afite ngo niko yanyaye ikindi cya kabiri ndashaka uburenganzira ubutabera bw'umwana wanjye nibwo nshaka imbere ya leta ya Kagame Paul ibyo kwicana byara yabikuyeho ariko kugira ngo umuntu yica bamwice ngo nkwanyaye ntabwo ibyo byo bizashoboka kwebwe turashaka ubutabera bugomba kurenganura Jean Claude Hakizimana Jean Claude kuko yarapfuye Mani Bora yaramwishe kandi yamwishe avuga ngo ni umunyamafaranga ngo ntago azabu ngo wiwaha kugira ngo aburane n'abantu kwebwe azaburanisha amafaranga twebwe turi abakene nacyo tugomba gukora ariko mubishoboye
mwaturenganura pe kuko ntaho dufiteho kwirukira ni mugiye kuri iki kibazo ku murongo wa telefone twavuganye n'umuvugizi w'inkiko mu Rwanda ari we Mutabazi Harrison imaza dusubiza mu magambo yagira ati inama nabagira mubanze mubabwire hagushije cyaha urumva ariko hakaba n'inkiko ushetse n'ubuvuza n'ibimenyetso niwe ubuza n'amizi raporo za muganga n'ibindi byose Nyakwigendera Kizimana Jean Claude nyiri kumukubita umugeri mu bugabo ariwe Maribor kuru bakaba akomeje kwidegembya dore ko yarekuwe n'inkiko. Remi Ngabo Nziza BTN TV mu murenge wa Rwezamenyo. Uyu ni Nyiranzabayo Madalina utuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jabana mu kagari ka Kabuye ukomeje gutabaza nyuma yaho umwana we mu kigero cy'imyaka 3 ariwe n'imbwa y'umuturanyi we ku kibuno nk'uko asobanura uko byagenze. Muri rusange imbwa yandiriye umwana maze kundira umwana namujyanye Kabuye ku Santé de Santé ngeze ku Santé de Santé bama transfer injyana kibagabaga ngeze kibagabaga umwana bamukorera facture bamukorera raporo y'imiti agomba guterwa ihuye n'ibihumbi 21,500 yamuriye kwa gatanu cyo cyumweru gishize ubwo nageze nyine kuri Santé de Santé nibwo ampaga transfer bama transfer ngeze kibagabaga ubwo umwana baramudogitera aramwakira yemeza ko agomba kumutera kire y'imuti yamuriye sundi wagiye hehe nari nagiye guhingira umuntu yamuriye hehe yamuriye ku kibuno akomeza agaragaza ko inzego zitandukanye zizi iby'iki kibazo gusa ntacyo ziri kumufasha kugira ngo uyu mwana washobore kuba yajya kuvuzwa ndetse na nyirimbwa ashobore kuba yakurikiranwa kandi nge nta bushobozi mfite bwo kuba namujyana kwa muganga nitabaje inzego zibanze mudugudu na mutekano banyohereza ku kagari nshyayo banyohereza ku murenge nageze ku murenge nyohereza kuri RIB kize kuri RIB barambira ngo ntago ngo ikibazo kimbwa bashobora ngo bagikemura ngo icyo gishobora ugikemura mu nzego zibanze icyo nsaba ubu ngubu ubuyobozi ndasigira ngo bandenganure aho hose njya nta muntu nyandikira urupapuro byibuze bamfashe umwana bashe gukurikiranwa na muganga ntekereza yuko wenda iyo mbwa wenda yabifite wenda ubukana ikaba yenda ishe yahagurukiraho akaba ikibazo cyo mu mutwe nyiri imbwa ariwe Placide tuvugana nayo kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni yabanje guhakana ko imbwa ariyo yari uyu mwana gusaza kubyemera ndetse agaragaza ko yamuhaye 3,500 ngo kugira ngo ashobore kuba yajya kwivuza yamuriye barayobozi bamwatesha ko ari ariko numva nibyo birashoboka nabyo sinajya guhakana ko nari imari kandi niyo yari ahari abayobozi babizamo kuva ku mudugudu kugera ku kagari kugera kuri RIB kugera ku murenge nta ataraje ubwo tumva rero niyo yamuriye amafaranga anyohereza ushinzwe umutekano urumva mbere na mbere umwana akimara kuribwa niyo mbwa natanze 3,500 ni mu gihe twahise tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Jabana ariwe Shema Jonas imaze adusubiza mu magambo yagira ati sinzi niba avuga ko yagize ku murenge uko biri kose igihe cy'umurenge abazwi yavuye ngo nagiye ku murenge nta kirwana yagize cy'umurenge Shema Jonas ntabwo rero namwakiriye kandi nta nyungu ufite mu kubwira ko ntamwakiriye igenda kubwira yaba umuturage wariwe yaba na nyirimba ntawe nakiriye ntabwo rwose kuko ibyo ntibireba n'ubuzima bw'umuntu sibyo icyo gihe niba na nyirimbwa yanze kumuvuza arabanza uwo mugera abanza agakiza ubuzima bw'umwana we akabiregera nyuma tukaintervena tugira ngo uwo muntu nyirimbwa azatanga ikiguzi cyaba cyaravuje uwo mwana ariko ntabwo bikwiye ko agatera nzamba ngo nyirimbwa abanze ajye kuvuza kuko ashobora kubyanga hari imbwa zizerera mu murenge hari ingamba zisanzwe zihari dushaka imiti dufatanyije na RAB izo mbwa zigahigwa zikicwa ariko iyo ari imbwa yo mu rugo rw'umuntu ikava mu rugo ikaba yakora ibindi hanze ibyo nyirayo shebuja w'iyo mbwa niwe uba accountable kuri ubu uyu mwana wa Madalina akaba akomeje kugenda agaragaza bimwe mu bimenyetso bidasanzwe birimo kurira cyane ndetse no gututubikana cyane gusa ibi bikaba biri kuba inzego zarakomeje kugenda biguru intege kugeragaza ishobora kuba zarenganura Madalina ashobora kuba yajya kuvuza umwana we ukaba wakibaza icyaba cyishe inyuma y'ibi byose bikakuyobera. Remi Ngabo Nziza BTN TV mu murenge wa Jabana rwagati mu mujyi wa Rubengera ndetse n'ahazwi nka Cambodge iyo hanyuze umugoroba haba hari icuraburindi
bityo bigaha abajurwa rwo kwambara bagenzi byabo birimo nko kubashikuza ibikapu kubambara amatelefoni bamwe bakanahakomerekera nkuko abahakorera babivuga uhura no muntu noneho uba basora ariko nta mugore mujya muhura nawe kubwira ati tugendane kandi nakubwira ati zana mbe nkwakiye n'igikapu cyaje kapu wakimuha agahita kigiha havuze ko amase dore n'urugero dushaka gukubitanira hano bakwira tuzana ngo twaze akagira ngo ari kwihagarika hano agahita caho wamukurikira hano barakwambura bakana dore njyanye n'igikapu rwose sobe nako ari gushyiraho umupira ahita bakijyana igikapu bakakijyana naba na telefone twi rurengera abajura burakabije bw'abantu bashikuzanya mu telefone nijoro baza akagucunga bakagushikuza bakiruka niyo bafashwe barabafunga ejo nkongeye kumva babafunguye nta karengane gakabije bajyana muri bya bigo bya transit bamara amezi atatu bakagaruka n'undi wakoze uwo mwuga ntashobora kureka agaruka akiba abenshi numva barabibaga gutyo babiba babafata bakabajyana muri transit babagezayo bakongera akagaruka bakongera akiba njyewe nigeze ntahari nka saa ine z'ijoro ngeze ahantu bita Kamboje hano irubengera aha n'umujura araniga anyambura telefone anutse inyuma hangije mbonye ngiye guhera umwuka ko twari tuyikwirwana mu mufuka ndayimurekurira ndamureka arayijyana ariruka wowe sinamumenye ariko n'ubundi abajura baba bazwi tuba tubazi ariko ngo ntibamaramo kabiri nakareka hari n'igihe bamufunga nka saa munani bugacya saa ngo gereza zaruzuye niko bajya banavuga ikivuzo cyabo nuko abantu hashyirwa amatara hakaboneshezwa ndetse n'inzego z'umutekano zikahahora zigafata abajura bagahanwa cyakora bavuga ko niyo bafashwe ngo batamaramo kabiri ahubwo bagaruka bagakomeza kubabuza amahwemo ni ukujya bakatira mu nkiko wenda bakavamo bamaze igihe umutekano nyine bakwambura ugatabarwa kuko n'ubundi barabafunga bakongera bakagaruka umuyobozi w'akarere ka Karongi Mukarutesi Vestine avuga ko bagiye gukomeza gushyira gahunda yo kubungabunga umutekano bafatikanyijwe n'abaturage cyakora bakaba bagiye gusaba inzego z'ubutabera ko mu gihe umujura yafashwe yakwiye guhanwa byemewe n'amategeko bikabera abandi isomo yenda tuvuze ku kibazo cy'ubujura ni ukuvuga ikintu cya mbere ni uko umutekano yaba habari inzego z'umutekano ndavuga ubwo komite bashinzwe umutekano mu mudugudu icya mbere umuntu agomba kugira uruhare mu kugira umutekano ariko n'inzego z'ubuyobozi ndetse n'izindi nzego zose dufatanya rero uruhare rw'umuturage ni rya rondo n'ubundi dukurikirana yuko rikorwa buri gihe kuko amarondo akorwa ahantu hose n'uwagira ikibazo agira umutabara mugi rero byo rwose abari n'irondo ry'umwuga ariko n'inzego zose zitandukanye yaba inzego z'ubuyobozi n'inzego z'umutekano kuko rwose mu byo dushinzwe umutekano w'abantu n'ibyabo n'inshingano zacu rero ni ikibazo ntitwavuga ngo hari ahantu twavuga ngo ahangaha rwose nta bujura bushobora kuhaba ijana ku ijana ariko turakomeza gufatanya twese kugira ngo ndetse no gukangurira n'abantu n'umuntu nawe ubwe kugira kumenya uburyo ashobora kuba yatanga umusanzu we mu kwirinda umutekano igihe ubonye umuntu utazi ukaba wabigaragaza ngo mbese abafatwa ntibahanwe kugira ngo tugasaba n'inzego kugira ngo uwaba yagaragaye n'icyo cyaha ko yajya akurikiranwa by'intangarugero kugira ngo n'abandi babitinye Akimana Ernest BTN TV Kamboje mu karere ka Karongi.